aba bagabo mwumva bagishishikariye kukuduteza umutekano mukeya twabatsinze bafite ubushobozi buhagije twe tubarusha uburyo nkanswe noneho ubwubungubu uburyo bwiyongereye ubushobozi bwikubye kenshi nibwo dufite ubwoba turiteguye isaha ku isaha n'uruhande urwo arirwo rwose baturukamo murumva rubyiruka murumva abanyarwanda twabatsinze tubakubitisha inkoni izi ukamukubita inkoni akiruka akagira akabwira bagenzi bati mu nkoni zabo harimo amasasu akiruka ariko ubungubu ubushobozi bwariyongereye n'amagazini twatwaraga harimo amasasu abiri ubu magazini ziruzuye ntabwoba dufite